Abategetsi bacu baratwishe dupfa duhagaze, batubujije kuvuga ibyo dutekereza, turaruca turarumira, batubujije kujya aho dushaka, imipaka barayifunga, baradukandagira bakatubuza gutaka, baratwicira bakatubuza kurira, ubiciyeho akicwa, baradushimutira abagabo, baradushimutira abagore, baradushimutira abana, bose tukabura irengero, baradusenyera amazu, bakatwirukana tukabuyera mu mihanda. Rimwe na rimwe akababaro n'agahinda bitubana byinshi, amategeko yabo tukayarengaho, tukemera tugataka, tukavuza induru mu maradiyo no kuri za YouTube, ariko rero ni imfabusa, turataka tukabura udutabara. Abashumba bacu muri za kiliziya, ba musenyeri bacu, ba karidinari, ba pasitori n'abandi benshi batwigisha iby'Imana, tubona batemberana n'abategetsi agatoki ku kandi. Twabanje gukeka ko bazatuvugira bakaturwanaho, ariko byabaye iby'ubusa, turataka ntihagire udutabara. Rya jwi rihumuriza rigira riti "Komera", turaribura. Ndakeka ko mu Rwanda ibintu nibimara kujya mu buryo, Abanyarwanda bamaze gushira impumu, abashumba ba za kiliziya zacu, byagarura umugisha ku gihugu no kuri za kiliziya, bemeye kwicisha bugufi bagasaba imbabazi abakristu babo n'Abanyarwanda bose kubera ubwoba n'ubugwari berekanye mu bihe byari bikomereye Abanyarwanda. Mwirirwe kandi muramuke. Abanyarwanda ni ubwoko buhorana ibikomere by'amateka yabo, bahora barwana bakirana n'ayo mateka. Niyo mpamvu mu baturage bo ku isi Abanyarwanda baza ku isonga mu kugira ikinyoma, ubwoba, inzika n'ubugome. Bahorana amarangamutima buri munsi. Iyo myifatire rero ijya gusa n'iy'abarwayi bo mu mutwe, ku buryo batabasha kwisobanurira ibibazo byabo no kubishakira umuti. Uburwayi bw'u Rwanda, uburwayi bw'Abanyarwanda buzakenera imiti myinshi kandi inyuranye. Ntabwo umuti umwe wahaza, kandi buri Munyarwanda aho ari hose, uko ari kose, afite kuba muganga w'u Rwanda n'Abanyarwanda. Ku giti cyanjye, niyoroheje kandi ntisimbukuruje, ndashaka kwereka Abanyarwanda imiti ibiri. Umuti wa mbere ni uyu nguyu. Abanyarwanda twese, Abahutu, Abatwa n'Abatutsi, tugomba kwatura tukavuga ubugome n'akarengane twakorewe, twebwe ku giti cyacu, abacu n'abakurambere bacu, mu mateka y'igihugu cyacu. Iyi ni intambara Abanyarwanda bagomba kurwana kandi bakayitsinda, kubera ko bamwe, ku mpamvu zinyuranye, batifuza kumva akababaro k'abandi. Burya umuntu ukubujije kuvuga aba akwishe. Niba ushaka kubaho, haranira uburenganzira bwo kuvuga ibitekerezo byawe. Umuti wa kabiri uherekeza uwa mbere ni uyu nguyu. Abanyarwanda bashyirwa mu majwi mu guteza ako kababaro bagomba gupfukama bagasaba imbabazi umuryango nyarwanda ku mahano yakozwe kera mu mateka kandi yateye akababaro kanini mu mitwe y'Abanyarwanda benshi. Hazagombe haboneke igurupe y'Abanyarwanda bemera guhagarara mu cyuho cy'abakurambere maze bagasaba imbabazi Abanyarwanda. Aha naho ni intambara itazoroha mu mitima no mu bitekerezo, kuko benshi bazazamura ya mvugo rukonyozi ngo icyaha ni gatozi, ko ntawicuza ibyaha by'undi. Ibyo byose ni byo, ariko ntibibagirwe ko hano tutari mu rukiko, ko ahubwo ari uburyo bwo kuvura imitima n'imitekerereze y'Abanyarwanda. Ntimuvuge kandi ngo Ni ukuzikura kaboze, ntabwo kigeze kazikwa kubera ko kakinukira Abanyarwanda. Ni intambara itazoroha mu mitima yacu, ariko tugomba gutsinda. Ibyo byose bifite gushyirwa ku rubuga nkoranyambaga Abanyarwanda bose bashobora kumva no gusoma. Impanuro y'icyitonderwa: hari igihe inzira zigana kubaho no kuramuka kw'Abanyarwanda benshi zose zizaba zifunze, hasigaye gusa iyo gusaba imbabazi no kuzitanga, ku buryo guhusha cyangwa kuyoba iyo nzira yo gusaba imbabazi no kuzitanga bizaba bingana n'urupfu. Mukomere cyane. Twari duteraniye ahantu bita i Detmold mu Budage. Imyaka 25 irashize. Twari Abahutu, Abatutsi n'abazungu b'i Burayi ariko babaye mu Rwanda. Twarimo abihayimana, abapadiri, abapasitori n'abarayiki. Twamaze icyumweru dusenga, dusabana, ariko ku munsi wa nyuma habaye ikintu gisa n'igitangaza. Abatutsi baturutse mu Rwanda, bamwe bari n'inshuti zacu twari dutuye tuziranye, batubwiye inzira y'umusaraba banyuzemo muri jenoside. Babivuga ariko nta nzika, nta rwango wumvaga mu mitima yabo. Batubwiye ubugome bwabakorewe hamwe n'ababo. Abahutu bari aho, amarira atemba mu maso, bamwe bararira, abandi barapfukama, bavuga bati: "Abatutsi muri hano rwose tubasabye imbabazi kubera ubugome bw'indengakamere abacu babakoreye." Abatutsi bari aho bibagera ku mutima, maze bamwe barahaguruka baza guhoza no guhobera abo Bahutu, bababwira bati: "Uwo mubabaro wanyu no kudusaba imbabazi bitugeze ku mutima." Bati: "Rwose imitima yacu turumva iruhutse." Bati: "Byongeye kandi, Abatutsi natwe twagombye gusaba imbabazi Abahutu." Bati: "Turasaba imbabazi kubera amabi n'amarorerwa abacu babakoreye mu mateka y'igihugu cyacu." Abazungu bari aho baratangara, bati: "Ni ubwa mbere twumvise amagambo nk'aya ngaya mu Banyarwanda." Bati: "Nyamara natwe turasaba imbabazi kubera ko amahano aba mu Rwanda, ku ruhande rumwe turi nyirabayazana." Bati: "Rwose turasaba imbabazi kubera ko ibihugu byacu byatereranye Abanyarwanda mu bihe bikomeye by'amateka yabo." Ibyo birangiye turicara, turaceceka. Hashize akanya hari umuntu uhagurutse aravuga ati: "Ibi ngibi bibaye hano ni igitangaza Imana idukoreye." Ati: "Rwose twagombye kubishyira mu nyandiko, tugashishikariza Abanyarwanda bene wacu kunamira akababaro ka buri wese, guhagarara mu cyuho no gusaba imbabazi." Iyo nyandiko twayise Confession de Detmold. Detmold ni aho ngaho twari duteraniye. Mufite kuyisanga mu ndimi nyinshi ku rubuga rwayo confessiondedetmold.com. Mu bantu basinye iriya Confession y'i Detmold, bamwe baratabarutse. Mpora mbasabira ngo Imana ibahe iruhuko mu bayo. Igisohoka mu mpera z'umwaka w'1996, yakiriwe ku buryo butandukanye mu Bahutu, mu Batutsi no mu banyamahanga. Ubwo bamwe bayishimaga bati: "Niyo nzira nyakuri u Rwanda rwagombye kunyura," abandi barayirwanyaga, harimo abapadiri n'abasenyeri bamwe. Hari n'abambwiye ngo kuri Radiyo Rwanda icyo gihe batangaje Confession y'Abahutu, iy'Abatutsi barayihorera. Rwose ndemera ko iriya Confession y'i Detmold ifite kubera Abanyarwanda inganzo y'ubwiyunge, bakava mu kangaratete ko guhora bitana ba mwana imbere y'amahano yabaye mu Rwanda. Wigira ubwoba bwo gutega amatwi akababaro k'undi maze ureke kakugere ku mutima. Nawe kandi wigira ubwoba bwo kuvuga akababaro kawe nta rwango, nta nzika. Wigira ubwoba bwo gusaba imbabazi abo wakomerekeje. Niba kandi abo bakomerekeje baritabye Imana, kandi ukaba ubana n'abantu bagifite ibikomere ku mutima, wigira ubwoba bwo guhagarara mu cyuho no gusaba imbabazi. Wowe undeba kuri iyi video muri aka kanya, ndakwinginze ngo wohereze iyi video ku Banyarwanda bose uzi. Ntukeke ko ari amafaranga za views nshaka, dore ko amafaranga aca ibintu muri iki gihe. Ahubwo ndashaka ko Abanyarwanda twese twashyira imitwe hamwe, tugashaka uko twahurira mu gacaca, maze iriya confession ikatubera inganzo twavomamo ibikoresho byo kubaka u Rwanda nyarwo no kwiyubaka ubwacu. Kubera ko uyu mwaka iriya confession izagira yubile y'imyaka 25, nzajya nza buri munsi duhurire kuri iyi channel bita Confession de Detmold kugira ngo duhanurane.